Buretse ubwirwa mutwe neza kutagendera kugasanga icyo gikanura kibuze gitoza hano, sinzi ibintu by'ururimo. Guno mutwe gufate gutya ndigumanuke. Nkeneye ikintu cyo kurya cyangwa icyo kunywa. None se urajya uranyubinyuza he ko n'umunwa nagupfutse, ko n'ibyinyo byavuyemo? Ore bukeye mu mitima, amatara yanyaza ore yaka, ejo atazaza kabasiga bitewe nuko muri mu mwijima. Ai, mama nawe yagiye kungurura udukweto, agura utubarirene tutankuye neza. Seri kubona ahangaha ngo nzashira mu tera, ahubwo ahantu kazamanyuza keyo kugira bize kuba neza. Amatara yanyaza ore yaka, ejo atazaza kabasiga bitewe nuko muri mu mwijima. Kare se no kwa Burukeri biteguye ubukwe. Burukeri ye, Burukeri, amahoro yawe niuhoraho, hari ibyishimo byawe. Komeza, komeza inzira watangiye, wicika intege, wahisemo neza. Nyagasani muri kumwe, ubushakashatsi bwose nirangira. Imbona ngiye gutsindwa, nziyambaza Imana, kuko yagira umugingo nitwaje imbaraga. Nimbona ngiye gutsindwa nzoye. Siruba, uri kumbona ute nambaye conga nka Roza Muhanda? Uri kumbona ute nambaye agatimba? Agatimba soya, agatimba nakabasezeranye kandi n'abantu bagiye gupfa, kandi wowe ugiye kubatiza. Noneho kwa Burukira bakoresheje ubukwe, usanga uguma kwa Burukira ko bari kuvuga. Baraturusha se? Wapi, ntabwo baturusha. Burukeriya, nimuteke ifiriti munsi gira murako ntaturayiteka. Burukeriya we, turayiteka. Uja kwisabira nuje gusaba. Hari mama yagiye guhaha. Ni mama yagiye guharaha ifiriti, kavuze arahaye ibijumba. Wapi, turakora amateke yo mu firiti. Amafu ateke. Amateke. Kere wanzenze. Umva, ahubwo nandi gukubu nayo ntaye ibiceri byo kutura shahu. Bya biceri mama yamaze gutura imbitaye. Iyi base so yikuye. Iyi base. Barucagoza. Ruba tudafite connection zikaze. Ni ukuri. Rucagoza se ahubwo nawe mutumiye. Abashyitsi ni baba benshi. Bamwe baricara ku ntebe. Karame, ariko ko nakubwiye ngo mfite abagwayi, harimo n'umwe wapfuye, ntabwo nzi ngo ni abahe, nda n'amarangamuntu bari bafite usibye umwe nawe wari uri muzima urimo. Ndakora iki? Ariko namwe ndi mujye murarenganya abantu. Abantu mwabazanya no ku bitaro bya privé, yewe umuntu abajyana no mu bya ibi ni ibyo kunjanga, njye muba muri no kunjanga. Oya, buretse sawa, iyi si ni ukwibamo, ni ukuri bo. Mukecuru sika, dore n'ingoni ye nayo yari yayisize hano. Mukecuru, mukecuru, Ngwino, ngwino. Genda gake, ngwino, ihangane wowe, shima Imana. Ubu uyu mugabo ndinzi ngo ninde yapfuye. Manuka, manuka gake, manuka gake, gira neza, gira neza, gira neza, manuka gake gake. Bayo, bayo. Rero iyo kino cyinyo cy'imbere ugikuramo. Ase, none buretse. Kiri kunyeganyega. Oya, kireke, buretse. Zenguruka uba wicaye hano. Uya nabi we. Ase, wakihangana koko? Uya niba utamagara we. Akagomaganya gawe none icara hano gake, icara hano. Gusamba impyiko ziri kubirinduka, ndikumva. None siko narebye ngabona umeze neza, wakihangana? Oya, n'amabere ndikumva ari kujamo imisonga. Ihangane, dore uwari ugutwaye yamaze gupfa. Nanjye ndakurikiraho. Oya, ndacurama. Upfaga ari umwe we. Mukecuru, wambabariye kuko mbabarira ndana ngayicara numanze ngubaze. Tambuka neza, tambuka neza gutya. Rwanda we, bye. Njye nakubwiye ko nzagukwa n'ibirenze biriya byo wabonye. Ndahiro. Ibirenze turiya tubiswi na turiya tumanyere twose wabonye, n'ibitari ibyo Ariko nzabikora. Mana resi. Ye. Ubwo wana resipo nawe iguze kananga. Umva, ntugire ikibazo, nzagutetesha. Noneho size do imfunguzo mba nzifitiye. Hello. Ubu ngubu iyi nzu ureba, iki gitangaza cy'inzu, ni iyawe, ni iyanjye nawe, tugiye kuyibanamo twembi turi babiri. Resi. Iyi nzu. Madika hodi. Nubwo ari iy'amategura bwose. Ariko resipo. Nzaguha, nzaguha. Indabo z'ikinyejana. Mana, mana. Nanjye rero nzagukunda. Oh. Iteka ryose. Ndayubonye. Ariko iyi nzu sinzayivamo. Uzayivamo se uyikuwemo nanjye? Ntihazajya akandi gashishwa mbona uri kuzana hano. Ni mpaka, ni mpaka. Urumva, noneho reka nze ngwereke, urumva? Ururabo Urabona? rero uzarushakira ivaze. Iryo ni iteke. Iteke. Buriya si uko side nyasha. Ego. Urabona? Nyagasani. Iri teke yuriri, uragenda ukazana buri na buri benge. Njye siko nzifite nariya mateke. Ziziyongera, ziziyongera. Reka. Ahubwo ntugire ikibazo, ino nzu ni njyewe njyenyine uyirimo n'umukozi umwe w'umugabo w'umusaza. Dufite n'umukozi. Mfite umukozi w'umusaza. Umva noneho, urumva, mbereza akandi kabizo nkubwira ibindi bintu. Noneho naguha iki, naguha iki? Wanyihasi. Oya, nguhaye isi. Wanyiha? Nguhaye isi. Isi. Iyi naguriya musozi gwa Rubavu. Wose gutwara. urayifite. Niki se ndafite umugabo ushira? Nawe rero ntugatwenge. Noneho ubabwire, iyo unyegereye gutya bitaga numva n'ikivu nakigu. Oh, uzi ibintu bitoraruraga iyo ugiye muri salon bakagukozaho tuya tuzi dushyushye, bakajya banakanda ngaha. Ubwo rero Ngibi ibyo uri gukora. Nzajya nkwiyogereza. Wanyiyeguriye ibipande byose wabitwaye ngoraho. Mana, mana, mana. Ahubwo gerera twahaze izindi ntebe nyinshi nyinshi. Oya, ubu se igifaranga yaza Kandi ubu madudesha aho ngaho hadondesha. Aha si. Ibyo byose hanze. Ntacyo. Hanze. Hadodesha. Umva. Turameze. Ahubwo aba bashize baraza. Turabakarabya amazi, turabakarabya se akararwana nawe tugiye gusirimuka dukabya. Weda. Nizukabye nongegera zino nagiye uzikarabya ngo mubiri. Padiri yaza kukureba wabatijwe ntumukarabye. Na padiri araza. Araza. Ayigawe. Eh. Kora. Imana Imana yirirwa ahandi igataha mu Eh. ukaba ntabwo kazi se. Umva, mama gira ubwati ibyo nakora byose. Ugira vuba kubyo padiri gira. Gusa ahubwo padiri namuhobe. turamuririmbira akahe karirimbo? Inde? Padiri. Padiri wacu yaje twamubonye n'igitukutuku yaje twamubonye. Aya haruguru bitayavuga abasore n'inkumi muhagarare murebe. Ako ni nakibagiwe rero. Akandi kantu, padiri indirimbo z'Imana zihoraga izi se turamuririmbira none? Izisi? Oya! Izisi wanyu murasi? Haruguru nuruza munda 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 arikaraga fu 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 mu mugongo. Ukavuga ati ngo yumviraga munda. Eh. Ngo Ayumviraga munda. Gutyo. Guca kujya padiri nayo agira irari. Ntabwo No baze mama arongoye na padiri kandi naho. Sha nasohoka. Mama niwe muntu ukuze barabare kunywa bari mu rugi. Nubwo ibitekerezo ruba Imana ni ukuri. Aho sikadomo. Eh. Oya. Oza mere nayo asa mu bukwe bwacu. Oya, Mirena ni kimwe cya Mirena kigiraga ibibuno kandi gisa nk'ikitukuje. Makuru atasi. Amakuru atasi, amakuru araruna rusa nk'umwijima mwa oya mu bukwe. Reka tuzane cya Sentiyo. Sentiyo, Sentiyo, noneho Sentiyo hari akantu namubonye yosha afite ibitama bimeze nguca bimeze nk'ibibiswi. Nicyo mfa Ntabwo mbona. mubona. Wakiranga. Muzimenye muzaje murihahira. Tambuka, tambuka. Nibiba ngombwa muje murica imihangano. Oya, byo ndikubifuriza abo bantu. Abana banje mbasize. Gake, manuka gake. Buretse, buretse, buretse. Mana, buretse bwirwa mutwe neza kutagendera ku gasanga icyo gikanura kibuze gitoze hano, sinzi ibintu by'ururimo. Guno mutwe gufate gutya ndigumanuke. Nkeneye ikintu cyo kurya cyangwa icyo kunywa. None se urajya uranywa ubinyuza he ko n'umunwa nagupfutse ko n'ibyinyo byavuyemo? Uragaganyura. Mana, umugwayi uri kwifuza kujya ameze gutya mbemwe ndaho wajyaga iwawe. Buretse, ngo wihangane gato. Mana, sindamenya. Bro. Ubwo umutwe uri kugira gutya uratoga hano hasi, ndareba niba uragutoragura wongere ugusubizeho. Arega umutwe gwamaze kuhava, hasigaye akadodo gatoya kagatsiye. Uzi urutwe gufite n'uburyo ruremeye? Rwicaze neza. Buretse, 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 gira gutyo shamana nduje. Buretse, buretse, wenda Ariko koko. None wari uzi ko aba ngubu reba. Mubure n'udukwege mwafatanisha umuntu ingingo ze zacagaguritse. None ibyo bintu by'uri kuriya biragufasha? Wambabara ukihangana koko. Mwana wanje we, ubu mpfuye impfu z'ubwoko nka 30. Abana banje ejo bari barakoresha batisimo. Nari ngiye kubashakira imyenda zo kuzambara ejo mu bukwe we. None urukumva ko undi mugabo ujyanye hano wamaze kuva mu mubiri wowe, niba nawe nagushizeho ibipfuko none uri muzima, wambabarira ukamfasha mukecuru. Bwa umutima gwanjye ndi kugubura, reka ukaba. Waba uri kugubura se kandi ukaba uri no kujogora uri kuvuga? Zaragura kujya gusohoka yewe dada we. Ngo buretse, buretse gato. Noneho rero mukecuru, mukecuru, ikintu ugiye kumfasha ni kimwe, sibyo? Waba uzi nimero z'abana bawe cyangwa umugabo wawe niba unamufite? Ubwira ngo umugabo. Wevugera muri uko nguko ko kwarahenengeye. Oya, izi mbuto zose, izi mbuto, izi mbuto. Mwose. Izi mbuto iyo kwangiza utu uziriye twembe. Oya, kajye wumve, buriya niba hari ibintu bigendaga neza ni pembeni bigendaga neza, kano kantu karabyihutisha. Kubera kano kabuto. Ah, nzajya ndarinyonga. Oh. None se Bayiki nta muvandimwe, nta mama wawe, ntaki, ntaki? Ibyo ndubigireho ikibazo. Abantu banjye bose barapfuye, ndi imfubyi, mbanaga n'umusaza hano witwa Kinuma, ni umukozi Ni wanjye. kazi kabo, pfa kuba inzu ntayitsindiye. Iyo amaze rero kunyogereza ibyombo, noneho no kumesera amakariso niki no kunyoza, ngewe ntabwo nikoraho, banaranyoza. Nanjye nzajya mesa amakariso. Yewe data we! Cyangwa nkamuha iyo na Iyo arangije ibyo mu byose mihango we. Aya, oya, oya. Nawe we musuzugurana umusaza, iyo arangije iyo mirimo yose. Kandi ari umukozi. No abakozi ni ukubasuzugura gutyo, ntabwo ari kubasuzugura Ariko gutyo. Ngomba kunshakira n'umuntu uzajya unyoza n'ibirenge. Oya, nabyo arabizi, ashusha gutuzi twiza. Ndi kukubwira ngo ufite umugabo, ndi kukubwira ngo ufite umugabo. Umugabo wanjye yari umusirikare. None ni ndaho ndahamagara, wambwira nimero zo ndahamagara. Hamagara mama, yapfuye hambere. Nyoko ndamuhamagara ze kuri kano ku bitaro. None ko yapfuye, none ndakora iki ko nawe ushaka kundeza ibibazo? Ko we ngo mbwira ko ushaka kundeza ibibazo. Uri kureba cya gikobwa cya Venansiya? Yego. Kimwe cy'amabuno kigendaga kiri kunyiganye nyiga kimeze nk'umuhovu. Nose ndamuzi ngenzi abo bantu bo muturanye. Cyitwa ejo haraguzanire uhamagare Rini. Ariko mukecuru, uretse kundebereza, ndagenda mu santere nzahandi utuye, womba bari ukambwira izo nimero ngahamagara abantu bakaza bakagutwara. Nuye hariya mu Kadwedwe. Carini nakibyaye muri batisimu. Yego, none agira agatelefone? Igikobwa cy'ibibuno cy'igitukutuku. Ubwo mutwe wawe rero nutagufata uratoga hasi. Ukibwira uti pare wawe yaguye. Ngaho mfashe rero ndebe nimero kuri rwa mwenda muri. Marene wawe yaguye. Ngaho fata. Ewe, ewe, ewe data we! Wogerageza ukareba ko urwo rutwe rwawe wagwegamiza, none n'urutoga hasi uraruyora, urarushira. Aranga nta mutsi gusigaye mu. Fata neza, reka ndebe muri ca gikapu, ndebemo nimero zo mu ajya ngo yitwa Rini. Sawa. Rini. Komeza kwishima. Aye, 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 aye. Buretse urakomeza guhamagara ngo yororororo, ni ibiki ko nagupfutse? Wakihangana, buretse ukomeza ufate uwo noneho yantiba ya. Itako. Eh? Itako rirahagutse. Iki? Ndi kugenda ndapfa ibice bice we. Buretse. Allô, yego muko, mwiriwe, mwiriwe. Ni ku bitaro bya privé hano kuri Pfunda. Bongo hari umukecuru wari uri kumwe n'undi mugabo, hajya ngo uwo mugabo ngo bamwitaga nde w'umuturanyi, yitwa nde? Uwapfuye? Uyu warometse? Yitwa Kinuma. Mbongo ni umugabo witwa Kinuma, niwe wari umutwaye. Ubwire ngo nsigaranye ubwenge bukeya, ngo nibakomeza gutinda n'ubwari bwo burigende. Ibyo ndari byo ndi gushaka. Umva rata muko, nyine wowe mfashe noneho, hajya ngo amazina gawe witwa nde? Nitwa Nyirabutarure Dona. Ngo ni Nyirabutarure Dona, ngo wakubyaye muri batisimu. Yego, ubu tuvugana yakoze impanuka, yari ari kumwe na Kinuma, ngo niwe wari umutwaye. Noneho rero ako wowe ceceka nkabwira abantu baraza kugutabara. Urakomeza gusakuza, ndamenya ibyo ndavuga, ahubwo ufite umunwa washuwaguje. Njyana ku buriri. Ntuse utakujyana ku buriri gukora iki kandi woreka nkahamagara abantu bakagucura mu rugo? Uri gusaba n'ibiryo hano kwa muganga ndidutekaga, ushobora umubwire akugemurire. Yego, si urukundesha umutwe, si ari kwirirwa ari kwanaga, ndamenya uburyo rata ikintu nange kukubwira mvashe. Bwire ngo nibere ryacitse we. Ni urukecuru ndagutsinzi rurukundesha umutwe. We mvashe ugende undebere, yego, unyure kwa Kinuma. Bwire mubwire ngo anzanire igisheke canje kiri ku idirisha. Uretse igisheke gute kandi ndamenye gusigaranye? Buno munwa nabwo ndapfa ngufuka, ndagupfuka n'ubwo munwa n'agasigaye ngapfuke uzibe. Umva, wegenda unyure kuri uwo mugabo Kinuma, ubwire umuryango ngo niba afite n'umugore uhanyure, noneho nawe uno mukecuru unyure kube, ubabwire ngo turi kwa muganga, ngo Nyirabutarure yakoze impanuka. Sha simbuka mvashe rwose, iki gikecuru cyataye ubwenge. Mubwire. Sawa, ndagukubye. Mubwire Kadamara. Namukubye. Kadamara nzanire ikabutura yanje, indi ikomeye, indi yashwanyikiye mu muhanda we. None se ikabutura yawe none shaka mana kecurura ngaho babwize umutwe neza, tegereza abantu bagiye kuza kugufata. Ariko niba ufite imiti, iyo ushaka utuntu uremarema tugafatira ijosi, ko nanje riri kuncika mu Ndagutera urushinge. ko riri kunyeganyega. Dore n'ibipfukuta ukuri kuvuga, ukuri kuvuga. Dore umunwa wawe rwakurenze, wafunga ku kanwa ugaceceka, urongera kuvuga gute? Wambabara uriya nuko beza kuvuga ibyo bipfuko ntibiriyongera nyine, ceceka. Ndi kubabara cyane. Ariko ako kanwa kawe kubaza ngo ceceka, ukuvuga iki? Ariko iyo arangije iyo mirimo yose ajya kunyonga, akikorera imitwaro, mbese Ikinuma yewe nta kintu arakoraga kabisa. Ay, uretse nari nibagiwe akantu kamwe. Yesu, Yesu! Resipo ari hehe? Oh, Mana we! Resipo, Resipo, ibyago! Ibyo byago bijyanireyo. Byago si bimeze ute kandi? Resipo, wambabarira ukanyumva koko? Wambabariye ukanyumva ko ndi kumwe n'umugeni wanjye. Akaba bakobwa wasanga wagira ngo nkaje no kugutwara. Chérie, Sha, chérie. Wambabarira ukanyumva. Ndakumva gute ariko wagabanyije? Umva, none ongera reka nkubwire usiko Kinuma Cecekaho. na Nyirabutarure bakoze impanuka, uri kumva neza? Kandi uzi ko naguye yisobyeho, yataye inkonda n'inkweto zose zavuyemo n'ikabutura yacitse ku kibuno. Chérie, njye narakubwiye. Simbikubwiye. Papa wawe. Ndihabura abafiye doneri bicuba. Papa wawe. Nda papa ngira. Ariko Resipo, Kinuma ntabwo ari siko. Iyi nzu nyibagamo n'umukozi apfuye. Kandi agakobwa banza kari kaje gushaka kugira ngo Uwo mukozi ni ibiki bindebaho bye? Resipo, Kinuma ntabwo ari siko, ariko ndaga hariya ku muhanda. Ye mukobwa, reka kunyicira ubu. Sinkubwiye ko wakoze impanuka ku Ntasagira. igare? Ntasagira, hano habagamo umukozi. Simba ndi mu bunyunyuzi. Hano. Uwo muno ntabwo ari umukozi, ni se. Aguye. Ariko se Mana, aguye hariya kuri Pfunda. Ntasagira. Ngaho rero genda ubibwire nyoko. Ngo iki? Chérie, nda papa ngira. Ufite Njyewe papa wawe? iyi nzu ni iyanjye njyenyine, chérie. Resipo, wambabarira ukajya gutabara Niba soko. unari kugira ngo iyi nzu Ndakwinginze. nawe uyitsindire. Ndapapa. Sinkugeshejeho inkuru. Uwo muntu wineyeho mu muhanda bamugonze ntabwo ari papa. None si papa, umva yisobyeho, si wowe kumukorera amasuku kumureba. Ngo iki? Chérie, mbabera agahinda. Do njye naje kuguha amakuru, ubwo Ayo makuru yajyanire nyoko. Yajyana ukuntu gitumye nk'urundazi. Kera, chérie, uri kunyumvira? Uri kunyumvira? Erega abafiyodoneri mu bukwe ntibajya babura. Ntabwo bajya babura, chérie. Rero reka manze ngubwire akantu kamwe, sibyo? Injira mu nzu. Ndayinjiramo da. Noneho Naze kujya gufunga. Oya, chérie, buriya hari ibintu bibaga ukabona umuntu yanataye n'umutwe. Dore mbise nsaza, buriya mukozi yangiriraga akamaro. Ariko reka nyarukire hano kuri botike nguzanire nk'agafanta, sibyo? Iba wicaye hano mu nzu, iba wicaye hano. Wareka kumfungira na sekonda. Ntabwo ngiye kugufungira, ariko abashyirwa muri iyi minsi muzamurafatanya n'isi mwa. Wanyereka icyumba cyawe se nkaba niryamiye? Kata kata, mana, papa baramugonze ngo yineyo mu muhanda. Ayiga abana ba ni papa niyinginzi nayo iri kuziga. Gatwa! Resi Pomanisco! Urambeshye! Papa yineyo mu muhanda. Fungurira! Papa yineyo mu muhanda. Resi Po ni papa wawe, fungura tujyane! Bakajya kumureba. Oya, wazana nuzi wawe uteretega, ntabwo umuzi. Sova n'ubukwe mu w'abakobwa ubwapfa. Wapi, ako mama aje hano na padiri bakabana mu nzu, twasigarana nande? Ahubwo reka twizanire cya Mirene, ntirabibona. Mirena si? Cyaba Mirene. Aya da. Ni wazana nde? Wawundi wawundi harakora etaje, niba ari Mirenge, niba ari inde. Bako ntaca uriya. Mireye sha. Mirenge. Ako mbona gute meze nka perezida, mpagaze nka perezida. Perezida wabayobora nawe, ariko wanayobora. Uzi ko jewe ujya namenye ko turagira ubukwe, najya kugura mu Kikopa. Uguza mu Kikopa? Nabiguze, naragiye. Jewe oya, nje nanga kuyigura, umuyaga ntabwo wahagera, haza ubushuhe bwinshi kandi hano hari ubushuhe. Ntacyo, nje ndakuze ma, ndakuze. Birashaka. Kadomo, oya, kibakubuye nino hose. Ni mu mategura se aho si, kuko niko nuko byanduye. Oya, gukubura ino nini ni ukuvuga ngo umupadiri ntazo ukuntu intebe uzigize. Oya, umunsi wahereye ino hejuru. Kubita imanza ugira bikomeye. Umva ambo mumva umudugudu nitwe tuyoboye ndagasikiye. Ibyo nkubwiraga, iyi base yishyiraho hirya, iyi base dushobora no kuyiriramo inuza. Rubanda we, rubanda, rubanda, rubanda! Eko uje mu bukwe, komera. Ayiga mana we! Gira agasi rero ruba, reba uyu mugore atangiye kuza nta mvukira zayo. Umva oya, uyu arateka. Muze mbaye inkuru ya mama wanyu yewe. Iyo mama ko agiye kugura imyenda uri. Ariko se agiye kugura imyenda hehe? Baba Maze rero bana nkababwira. ibigambo hano. Umva. Atangiye kuza ruguru. Mama aratigurira congo. Reka nkubwire. Yaguze dutufu. Ako se mwanyumva nkababwira? Umva rero rubanda, nkubwire. Sahizi tuvugana yoko yakoze impanuka ari ku igare, ari mu bitaro kandi biri kuvugwa ko ari mu kuka kanyuma ari guhumekera mu muhogo. Iki? Umwuka nta nubwo uri kunyura no mu mazuru. Yari ari kumwe na kintu mawe yapfuye, yarambaraye. Mama wawe ari mu bitaro buno, ari ku mwuka wa nyuma, ari guhumekera mu matwi, umwuka ntabwo uri kunyura mu mazuru da. Niyo makuru mvaye ku bitaro. Ahubwo se dukoze iki nyine? Mumbwire se ko mubaye gutyo. None se ko muri kureba gutyo? Umva, yari ari kujya mu isoko agiye guhaha, niba yari agiye kugura ibiki njye ntabwo mbizi. Kinuma niwe wari umutwaye. Dore bageze hariya kuri Pfunda bakoze impanuka ku igare, Kinuma warapfuye. Ariko biri kumvikana yuko nyoko rikiri muzima, nyina kirimo akuka, ariko ari guhumekera mu matwi no mu mihogo hose, umwuka ntabwo uri kunyura mu kanwa. Mama. Kuko hi. Mama. Nuko se si nyirabutarure? Nasi nyone yatuguriye wabonye ziri he? Oya nyine, njyewe ibyo ntabwo nabyitayeho yewe, kandi nanjye nikubwira ko bampamagaye ku bitaro ndebera. Ubwo rero turabonana singo. None se baguhamagaye bakubwiye ko ubukwe burakomeje cyangwa burasubira? Ariko nako nuri ikigoryi, ubukwe se burakomezanya ukari mu bitaro cyangwa? Nasi mama. Rero. Nasi mama yababwiye ko agiye gupfa. Kandi ndikubwira ko ari guhumekera mu mazuru no mu mihogo, atari Nasi nyine guhumekera mu mazuru. Arakubwiye ngo ari kuwahumeke. Ahubwo uzi ukuntu yabaye? Mbese yaguye? Ndikubwira ko baguye hariya kuri Pfunda, ni kuki? Kadomo, nakubwiye ngo Kinume yamuhiga. Umva noneho n'akandi kantu. Kinume yamuhiga. Nibagiwe n'akandi kantu, yapfuye ingutiya ziri ku mutwe, yanitse ikibuno da. Ahubwo turabonana si? N'ikibuno cye bakibonye. Cyane, kandi ingutiya zari ziri ku Umva ariko, umva njye nkubwire. Mabu, mabu. None mubwire ko rero nanjye ndi kwi Ndandebera ubu bukwe ukuntu Satani abuje. Ese mabu, Ih, ni wowe nk'umuntu mukuru utugiriye inama. Ntose uri kumva njye nabagiriye inama ko ninje kubihera inkuru Ariko nyikomereza. uzi ko natumiye ba Uzi ko Kasiyani nakwenge. na ba Kigugune na ba Kajyunguri bose ngo baze mw'ubu bukwe. Ahubwo niba afite indi ngutiya muyimushyire, kuko yari yambaye yabaye ubushingwe, buno arabwanitse da. Umva nyine, umva nyine. Gusa iki? Uzi mama ari he? Yapfuye. Kandi kubwira ko ari guhumekera mu matwi no mu ijosi. Nyina ari he? Ari ku bitaro. Bitaro ara kuri dispensaire. Ih, Ajye ku bitaro bajyanaga ye. Ubwo iki? Ibitaro. Nyine mugireyo mumurebe, ubwo njye ndi kwikomereza rero, urabona? Sawa. Kurohendeza. Nzi kuri uri kubona noneho turakora iki? Niko nurukora nanjye nicare ndire noneho mbere nkawe. Ubona? Kurira biri kumvikana, ariko nawe reka kugira, reka kurira. Paul. Paul. Mana we. Ubona? Ndagufungisha, ntabwo njye ndwaraga igare kandi abaye iki aho nibyoreye ntago mbitanye namwe. Njyewe mwe muraza hano kwa muganga mugira ibibazo byanyu, njye ibyo bintu birandeba. Ceceka, funga umunwa, funga, wamara ugafunga ugwa munwa. Ariko abana bawe, niba ari abana bawe, niba ari n'umugabo, ndabusha mana. Umunwa gwanze gufungika. None se uri kuvuga, wambara ugaceceka, ndunavuga, wambare ko ngusabye imbabazi. Ndikukubwira. Kandi na wa mwana arapfuye. Yarajyanye. Na wa mwana arapfuye. Yemwa, yemwa. None muganga. Biri kubera hano mu bitaro nawe. Wankura hano muri aba bapfu gusa. None se wamfashe, none se byibuze Mana. Umva nyine. Kandi nkomeza kureba nanjye ndaguta nigende. Ni ukuri njya kumwirebera njye nyine. Wareka tukajya kureba mama. Mama arapfuye. Nasi yari yapfa nakubwiye ko ari guhumeka uwanyu. Tukajya kumureba dusanze atari yapfa tukamusezera. Ntabwo ujya gusezera nyoko ahubwo kurirana ibyo y'urugo ari ngombwa. Kandi mbona uzana kunga wasanga ugiye kumukungurira. Adamu. Iki? Adamu. Ahubwo enda zino tufu nizo turamujanira azambare ari mu bitaro. Enda dukusanye utuntu twose tugenda. Enda unugo mwe bagukuburisha mu bitaro. Enda ikibazo ikibazo tukijane. Kubera iki wemeye kuvuga ngo abandi mugende? Si wavuga ibintu turakora kubura boroga. Kuvuga ngo abandi mukagenda amahoro. Kandi twebwe ubwacu butoya. Wajya tukagenda. Ucuri gutinza iminota yanjye wasanga akenyutse. Fatanye. Nanjye reka Fatanye. noneho ndone uri kumva ibyo birakemura ibibazo. Ndi ukubwira ngo dushaka urutoki. Kaze nshaka n'inyabarasanya tumujanire ahantu havuye ibisebe bushiraga nyirabasanya. Kadomo. Mana, kubera iki ari two wabyaye ukuba twavukana umusaraba koko? Ikibazo ntabwo bakijana bakijana ku mugore utwite. Icyo ngaho mfunga uga akoze mama koko. Mama kuki wemeye gupfa wenda iyo ureka ukazapfa kuri Noheli? Mana yacu. Ukuntu njye amafaranga ari nakoreye yose. Iri toroshi. Nayaguze ikariso ndi kuvuga ngo ngende. Mana yacu. Ubu hano ngaho umuntu aramutoroshe ubundi biratangiye. Tunyure hano. Tugume hano. 15 minutes later. Ariko wazitse, ariko abantu natumye bari wazitse cyangwa utabizi. Gutandike ngo namukawe. Ni kubabara, ni kubabara. Ngiye kugufunga ngo ceceka, ceceka. Ndi wowe wakihangana, uri kumva acha wamba ngo ndebe, ndebe. Mwana banyura ninde wanzanye gukura ku manywa? Barabona, barabona abantu bari, urabazi bari, urabazi, reba bari, urabazi bari, urabazi kuko ndebere kandi ndebe. Rwanda we, Rwanda, Rwanda we. Wareka kwicara kwa muntu ko yapfuye? Rwanda we. Uwo yapfuye niwe wari uri kumwe na nyoko, niwe kwa Kinuma. Rwanda we. Ma. Rwanda, yeah. Rwanda we, ndapfuye we, kumusanga nko mu kibuno we. Ma. Mani none umva, yemwe basore, yemwe basore, uyu niwe nyoko, eh? Yarabyaye n'uyo mubyaro ukwako. None se isiko wanyariye cyangwa abantu mu miryango? Je, papa yarapfuye, isa uyu yari umusirikare. Ariko nawe ryamesha uko mu kuceceka. Ngo mu nzira ariko. Nose ako ura icyo gishati kiri kunuka ugikoze kuri nyoko. Reba ngo yapfuye, yapfuye uri. Uriya niwe Kinuma, dore na Mungu waje ari kwirukana waguye hano, sinamenya ndakora iki. Muganga. Have ndumworosoreye yineyeho. Muganga. Yego. Reka nsezere ku bana banjye. Ngo basezere. None. Muhagarara nyoka, basezere, muhagarara. Ma, ko wari uzi ko tugiye kubatizwa? Hagarara hariya nyoka gusezere. Rwanda. Ko wari uzi ko tugiye kubatizwa, buri Wari tubatiza ko waranambwiye ngo nitumbatize. Ma de. Rwanda. Kadomo. Ma, dore n'igitanu cyose nari mfite, dore ma enda. Rwanda. Eh. Noneho weho nguhaye ya mbata y'igisasu. Jana fata umurima. Jana fata umurima. Witonde namba. Toka. Jana fata umurima wa mukabana. Jewe. Kadomoro. Iki. Weho. Kadomo yapfuye, ntawe uhari. Weho nguhaye uruzitiro. Nose aba ni abana bawe cyangwa? Ma, irambata y'izajya ryanjye, ma. Ma, irawe. Umva, ndabatera injinga. Aya, muga ndabe. Ndabe. Irambata y'izajya ryanjye, ma. Umva we, mutuze, muri gusakuriza abagore hano, muzi ko hari n'umupfu wapfuye. Ma, irambata izajya imata, ndapfukamye. None nuko wagejeje. Ma. Ndazi ko nandi. Ma, enda ijana. Mama. Enda ijana, ma. Mwamba bari ngaba. Enda ijana. Ariko aba ni abana bawe cyangwa bari kwifuza ko Rata muganga, nshaka kuriya muri mwera kuntemera. Dore kugorora. Uzibe, uzibe. Jewe kuntemera kuriya muri. Enda ma, enda, enda. Hagarara. Enda ijana. Nawe uceceke. Ariko uwo munwa wawe ugufunze umunwa ngo gusa mwabuze. Ese muganga arapfa ryari? Ha. Uri ambulance cyangwa? Funga uwo munwa, umva ratari. Mama yarabera kuva na kera. Mureke mbabwire, sibyo? Nyoko dore nguyu, namaze kumuvura. Namaze avuga umuntu araha umurima nyine. Je mbimenya. None yavuze ko ari njye nimbati. Ine. Jewe. Ma, uramiki. Ma. Umugabo nawe nawe mwice bajana. Mwese. Ahubwo ma, uri kumwigira, kumwigira ibi. Waceceka, waceceka. Bebe yore mama kanyera umuri. Reka nze nkubwire muganga, reba nagiye ndarira imiriro z'ubwoko bwose. Zo muvi iruhande. Kubera Inde nari mama. kubabara yewe. Yore. Pandu. Bo noneho rero. Fata ibintu baduhaye ngo tuguhere. Ibyo bintu ninde wabyo? Fata. Ninde wabyo mubizana biriya bintu? Ninde wabizanye? Ariko wajya wareka kushajya mugaceceka, funga icyo kintu. Muga urubuga mama tukujyane mu rugo rwa n'umunani, ikintu bari kumufata. Nyine ntabwo waceceka. Jewe umenye ko wowe uri gucura ngenga w'imfura. Tumujyane mu rugo tujye kumwivurira. Wawudoreza mama tukigendera. Ngo iki? Tumujyane kuko nta kintu uri kumufasha. Mwishyure amafaranga go mu bitaro. Agenda ute? Nyoko namuvuye, dore undi yapfuye n'umwana we arahageze arapfa. Iki? Nzu haguruka. Muzane Banza amafaranga. haguruka. Nyine muzane amafaranga. Mama. Mumuhagurutse. Mama. Amafaranga. Waje nagura umurambo si bapfanye, ukadoreza umuzima. Mama. Wagurisha n'impyiko. Ndi kubasanga. Mama, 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 mama. Mumba amafaranga. Uriya murima nde ushaka? Ariko Mana yawe. mwegure nyoko. Cya gipapuro cy'ubutaka wagishe. Mwegure nyoko. Fata, fata, mufata. Yewe. Nase muramushobora? Muraramuva muterura nk'abahinda, mufate mama. Terura, terura. Ariko umva, umva, muretse, muretse, Terura ku gatabureti, terura, terura. Ushaka igikapu. Kugira ngo witonde, muragenda mutanyishyuye kandi. Munda. Mana, mana. Kumugura ari kumoka. Mana, uyu mukecuru koko none mumbereze amafaranga mubahereza mu mucyure. Amafaranga y'iki? Iryo wari uri Wowe uduhaye umurambo ngo tubone amafaranga. Mbese muri kubona atari muzima? Uru ni muri kubona nawe mukuru nguru. Mukecuru, mukecuru. Yapfu umugabo agoze waje ucika mugo izagiye muri hotel akantu bajye kubaha. Oya. Zura mama tumva ari kuvuga. Zura nyoko Oya. vuba. Muga. Oya, oya. Zura nyoko. Ma. Umva, umva. Mama. Ntabwo ari Zura nyoko vuba ducika. Oya, umva. Noneho he ariko se wamenye ushaka amafaranga, wamenye ushaka amafaranga none. Oya. Uramusura cyangwa? Mvugishije ukuri, nyoko Muga, utera n'incuku. Muga, nyoko yari ari muzima. Do singo do.